Bwana Faustin, turagira ngo mugire icyo mubwira Abanyarwanda kuri iyi myigaragambyo mwabonye hano. Murabitekerezaho iki? Murabona bimeze biti? Imyigaragambyo uko mbibona, ndabona kuva muri 94, ndetse mvuge kugeza amagingo aya, niyo myigaragambyo mbona ikomeye Abanyarwanda bakoze. Bagiye bayikora myinshi nako mu Bubiligi, ariyo bagiye bakorera mu Buholandi, ariyo bakoreye muri Etazuni mu minsi yashize, ariko iya none yabaye agahebuzo. Kandi birumvikana kubera ko ibyaha Kagame amaze gukora ni byinshi cyane, ntabwo Abanyarwanda bashobora gukomeza kubyihanganira. Habaye iriya raporo yakozwe na Loni ivuga ko Kagame yishe abantu muri Congo, ubu niyo yabaye kaminuza, uretse ko na mbere bamuregaga ubwicanyi mu Rwanda, ariko biriya byo muri Congo baravuga ngo byagombye kwitwa jenoside, ni ukuvuga itsembabwoko, iyo haza kuboneka urukiko rubihamya. Ntibari nubwira ko ruzaboneka. Ubwo rero ibitekerezo byanjye ni ibyo, ni ukuvuga ko Abanyarwanda bamaze guhagurukira kurwanya Kagame, nkaba mbifuriza gukomeza. Ese murabona murabona ari iki gitera Kagame kubaza hano muri iki gihugu cy'Ubufaransa, ndetse akaba yanahagurukije n'abantu benshi? Murabona afitemo izihe nyungu, n'Ubufaransa bufite izihe nyungu kugira ngo bumwakire? Ubufaransa bufite inyungu y'uko bubona ko Kagame asa naho ari we ukomeje kugira ingufu mu karere turimo, ni ukuvuga akarere k'ibiyaga bigari. Rero niko bibwira, ntabwo ibyo Abanyarwanda babyitayeho. Kagame yakwica abantu akabarimbura, ibyabo ni uko bakomeza kuvoma ubukungu bwa Kongo, ibyabo ni uko Abanyarwanda bakomeza kuba impumyi. Bityo rero nka Perezida Sarkozy we yumva ko Kagame ubwo ariwe ufite imbaraga, agomba kumuhamagara hano bakumvikana ko bazakomeza kwiba Kongo. Nta kindi kintu njyewe mbona yaba yaramuhamagariye. Nta bundi butwari Kagame numva afite bwo kugira ngo aze gutera gukangata hano mu Bufaransa. Ese muri aka kanya mwabwira iki Abanyarwanda bari mu gihugu, wenda batagira amahirwe yo kwigaragambya nka gutya ngo bagire icyo bavuga ku butegetsi buhari? Ese murabona bazagira igihe batinyuka nabo bakabivuga, cyangwa se hari ukundi bizagenda bikaguma gutyo bakabatsindagira? Nta ukundi byagenda, nuko Abanyarwanda bagombye guhagurukira hamwe bakareba ingero zimaze gutangwa n'abana b'abasore n'inkumi bo mu bihugu by'Abarabu, bakemera bagatanga ibitambo. Nuko iteka ubivuga utyo bakavuga ngo nzabanze nohereza abanjye, bo bahari nibabikore natwe tuzabikora. Nkaba nibwira ko gutanga ibitambo ntabwo bagomba kubona, nta wa mbere nta wa kabiri. Nibumve ko igihe kigeze kugira ngo bigobotore ubutegetsi bw'agahotoro, ubutegetsi bw'urukozasoni mu karere turimo. Kagame we avuga ngo ko abantu bamushima ngo kubera ko ngo azana amajyambere, ayo majyambere yo gutuma Abanyarwanda batishyira ngo bizane, nta majyambere arimo. Abanyarwanda rero bazishyira imbere ubwabo, Abanyarwanda bazagira liberite, aribyo twita kwishyira ukizana, ari uko mu by'ukuri bahagurutse bakarwana intambara. Narangiza rero mvuga ko abarwana intambara hano mu mahanga nibakomeze baze dufate urugendo tujye no mu Rwanda kuyirwanayo, kugira ngo hari Abanyarwanda bazahaguruka, tuzajya tubahagurutse. Nibyo nyine navuga. Murakoze, ndabashimiye.